ubwo hari abashefe bagenzi banjye bari no mu buyobozi nonaha batangiye kunshinja ubutagondwa bagajya gutanga na raporo y'uko ndi ntagondwa ngo ngo iyo wabonye umuntu aje afite gahunda yo kuba yazamura ubuyisilamu ikindi nimba barimo baratinya yuko umuntu ashobora kuba yajya mu nshingano zabo njye ntabwo nari naje nshaka imyanya yabo bafite ahubwo nari naje kugira ngo dufatanye ndumva ngo rero izi nk'uko nabikubwiye izi nshingano ntabwo nazihawe yuko bamwe ntabwo babyishimiye bari mu gatsiko ntabwo babyishimiye ndumva ngo rero njye nagiye nkwepana n'imitego imwe yagiye intego imwe nagiraga mbikwepa noneho njye nyuma yaho ubwo harimo bararibwa wenda icyakunjya kikanta mu mutego kugira ngo wenda banyumvishe dore ko harimo wenda na politiki yo kumvisha umuntu kabari ikigo kinini cyari gutwara n'ibihumbi hafi 700 by'amadolari icyo njyewe nagiye kukinegosiya ndetse ndanasinya nk'uzakurikirana iyubakwa ino musaba kandi nateguye naje kuganira n'umuterankunga umushefe wanjye nuba mu gihugu cya Arabie Saoudite uzwi yari yatwemereye ko yamaze kutubonera 100,000 by'amadolari ndetse yari no kwiyongera kwa budget tube twagejeje hafi 200,000 turagira ngo bitangire ikiganiro cyacu mwatangire mwibwira abakurikiye BTN TV nitwa Sheikh Al-Hafid Nahai Ramadan na bali umuyobozi w'ishami rishinzwe ibitabo bya Quran bya Uislamu mu Rwanda. Tuguhaye rero ikaze mu kiganiro cyacu hanyuma turagira ngo dushingiye ku nshingano zanyu mutubwire urwego rw'ibikorwa bya Quran byatangiye ryari bimeze bite mubona bimaze iki mu idini ya Islam. Izi nshingano cyangwa se urwego rwa Quran mu muryango w'Islamu mu Rwanda ubundi ntabwo rwari ruriho. Aho rwari rufitwe n'abantu ku ruhande cyitwaga Darul Quran. Noneho aba ngaba bakoreshaga wabonaga ko byabaga biri mu nyungu z'abantu runaka yaba abana bajya guhurushanwa hanze bumvagamo amahugu yaba n'abantu bayifashe Quran bafashe Quran mu mutwe wabonaga ko ntabwo barimo indani ndetse nta nubwo barashakishwa ugasanga ni ibintu biri aho ngaho ariko bidafashije. Tutaragira ku bibazo wenda bishobora kuba biriho muri rusange icyo gikorwa cyo guteza imbere Quran bimara iki isilamu bifasha iki biteza imbere gute? Ntuvuga ngo uwisilamu ubundi bushingiye kuri Korani nta Korani iriho nta n'ubusilamu bwaburiho ntuvuga ngo rero niyo mpamvu iyi Korani tugomba kuyiga ndetse tukayigisha abana bacu ndetse na buri muyisilamu n'itegeko kwiga Korani ntabwo ari n'ubushake ntuvuga ngo rero Korani mutayibungabunze nta nubwo uwisilamu bwabona ariho nta nubwo umuryango wa kisilamu wacu ugendera kuri Korani na Sunna ntuvuga ngo rero utayibungabunze ntacyo waba urimo urakora. Mwagize rero cyangwa isilamu mu Rwanda yagize intambwe itera yuko noneho abayisilamu baba bakiri bato ndetse n'abakuze biga Korani mu buryo bwimbitse kurusha igihe cya kera. Iyi ntambwe yatewe ryari yatangiye ite? Iyi ntambwe ubundi nyuma yaho umuryango w'isilamu mu Rwanda umaze kubona ko harimo ikibazo cya Korani biba ngo baje byabaye ngombwa yuko tukimara kuva kwiga 2016 twabwira ati sen kubera iki umuryango w'isilamu mu Rwanda utagira urwego rwa Korani ruyoboye n'umuryango w'isilamu mu Rwanda ndetse n'ibikorwa bikinjizwa mu muryango w'isilamu mu Rwanda kuki bikorerwa hanze n'ibikorerwa mu muryango w'isilamu mu Rwanda byaje kuba byiza rero nyakubahwa mufti w'u Rwanda yaje kureba kure biba ngombwa yuko baduhereza zino nshingano izi nshingano rero ni ukuvuga ngo ubundi njye naranze muri Université ya Madina mu ishami ry'amategeko ariko noneho Korani ndayifata mu mutwe kenya narahize muri Afurika y'Epfo ndahiga ndetse no mu misitiri n'umwe mumezamo amasomo ya Korani yo guhera umuntu hasi kugeza arangiye guhera kuri alifu kuzamura kugeza kuri Korani wigisha uburyo umuntu agomba gufata Korani mu mutwe nuvuga ngo rero ibyo maze kubifatanya nashyizeho gahunda mvuga ati nta mwana uzongera kuva mu gihugu cyacu ngo yerekere ahandi hantu muri Kenya cyangwa i Bugande aho bavuga ko wenda hariyo n'iterabwoba ni gute njye nakorera ahangaha iwacu nkashyira ishuri ryiza ahangaha kugira ngo abana b'abanyarwanda bajye bigira ahangaha batagiye ahandi ndetse n'abanyamahanga baze kwigira ahangaha kubera wenda sisiteme dufite y'ahangaha iwacu nicyo kintu nari naratekereje ndetse nibwo naje guhabwa zino nshingano ni nacyo nahereyeho kugira ngo mbashe gusakaza Korani mu gihugu hose tunahugura n'abarimu bageze ku 198 muri juzu ya Kaida Nurania kugira ngo bagende batangize fondasiyo hasi kuko ntabwo ushobora gusoma Korani ngo ufungure Korani uhite ko usoma ako kanya hari aho uba warahereye kugira ngo ubashe kuba wasoma iyo Korani ndetse n'iyo juzu yaje gufata ahantu hose nayo juzu yigishwa nonaha ahantu hagiye hatandukanye niyo n'intera yo kugira ngo buri muyisilamu yaba akuze cyangwa umutoya ni intera ikomeye cyane kugira ngo nawe abashe kuba yamenya gusoma nuvuga ngo rero aho niho twatangiriye twubaka uno musingi wa Korani ndetse dushyira n'imbaraga ku barimu bari barasigaye nk'inyuma nta n'agaciro banahabwa ndetse niyo bazaga nko mu marushanwa cyangwa se
bagiye mu bikorwa bindi ntago barebwaga abantu bayifashe Quran nge naje kugira ngo rero mbashe gufata abantu bashinze kugira ngo mbashe kubahuza no kumvisha ko bafite agaciro mu byo barimo barigisha ndetse no kubereka umurongo igihugu kirimo kirashaka kugira ngo tubashe kuba twagenderamo indani ndetse no kureba yuko ataboneka wenda n'ibyo bikorwa bavugaga yuko ngo hari ibikorwa by'iterabwoba ibyo byose byangwa uvuze ibikorwa by'iterabwoba kandi nshingiye kugiye mwaherize inshingano mu mwaka wa 2017 aha mu Rwanda muri dini ya Islam higeze kuvugwamo mwuka mubi bavuga ibintu by'iterabwoba n'ibindi nk'ibyo ngibyo kandi ntekereza ko icyo gihe wahawemo izi nshingano ibyo bintu byari bimeze bite isura yari imeze ite ubundi nanjye mpabwa izi nshingano numva ngo byabanje gukururana kubera ko nkigera hano kuri tere ubwo hari abashefe bagenzi banjye bari no mu buyobozi nonaha batangiye kunshinja ubutagondwa bagajya gutanga na raporo y'uko ndi ntagondwa numva ngo iyo babonye umuntu aje afite gahunda yo kuba yazamura ubuyisilamu ikindi nimba barimo baratinya yuko umuntu ashobora kuba yajya mu nshingano zabo njye ntabwo nari naje nshaka imyanya yabo bafite ahubwo nari naje kugira ngo dufatanye mu kubaka igihugu no kubaka ubuyisilamu ubwo rero nanjye natangiye gutangwa ba maraporo ndetse nkajya no kwitaba ariko bagasanga ni ibintu biri aho ngaho by'ubugome n'amashyari ari aho ngaho ashingiye ku bugome bw'abantu mvuga ngo rero nanjye nuko nagiye mbyinjiramo indani ndetse n'abagenzi banjye bamwe bagiye babizira ndetse wenda bakanafungwa ariko bitewe ni wenda n'inzangano kuba runaka tumva bwumvikana mugenzi we noneho uyu uri mu buyobozi bw'abasilamu afite aho agera ndetse akaba yahita kreya ikintu cyo guhita ko amunagaho ibyo byaha byo kugira ngo abashe kuba yashinzwe ubutagondwa naho ngaho rero njye naje guhabwa izo nshingano maze kubona ko ntacyo ngiyewe banshinja ndetse n'inzego za raperi zigasanga nta bikorwa by'ubutagondwa afite ubwo naje guhuranira ku bamufite w'u Rwanda turaganira nibwo naje guhabwa izi nshingano ariko nabwo icyo gihe banshinje ubutagondwa byaje no kugera naho ngiyewe nandikira umukuru w'igihugu kugira ngo mwereke ibibazo biri hano mu muryango w'Isilamu mu Rwanda ko hari n'abashe bagenzi banjye bari baranditse ntange ndandika ubwo ninjye wari ugeraniwe ndavuga ati wenda umukuru w'igihugu yandokora cyangwa se yarokora ibibazo biri mu muryango w'Isilamu mu Rwanda ibyo niyo ntandaro yo kugira ngo bibashe kuba byazamuka binagere n'aho ngaho muri iyi minsi ya none hari kuvugwa amacakubiri mu idini ya Isilamu aho bivugwa ko hari abashe cyangwa se abayobozi b'idini bagiye bahohoterwa abandi bagashimutwa n'ibindi nk'ibyo ngibyo ibyo bintu ubizi bw'iki bimeze bite urebye usanga wenda tena amateka asa nk'aho yongera kwisubiramo kuko ngira ngo n'icyo gihe cya 2016 cyangwa se 2015 igihe bagenzi bacu nyine babashinjaga iterabwoba bamwe muri bo ndetse na nyuma yabo bakaza kuba baranafunguwe bakavamo indani nuko hari ibyo inzego z'umutekano cyangwa se nk'igihugu zinjiyemo indani zigasanga harimo no kurenganya abantu kubera ko ibyo byose twagiye tuvuga yuko hari n'ibarwa nigeze kwandikira umuyobozi w'amajirisi ndetse makopi na polisi mbabwira yuko barimo gushyira inzangano imbere zo kugira ngo babashe gufungisha bagenzi babo kandi atari cyo idini yacu inanadutegeka vango rero n'ejo bundi urebye nge iyo mbibonye mbona ko harimo akagambane cyangwa se harimo ibintu bitarimo birasobanuka kubera ko hari ibintu byinshi cyane turimo turabona birimo biragenda biba nkabona ko wenda aho hantu harimo akagambane ndetse gashingiye no ku gatsiko icyo gihe narimo ndagaragaza yuko harimo agatsiko karimo gasa nk'aho kari gukoresha mufti na n'ubu karacyahari kuko naje gusanga noneho mufti ashobora kuba ari nawe noneho ugakuriye kubera ko ubu nimba nonaha icyo gihe narashwanaga n'abariya ubu mufti ntacyo twari turimo turapfa nonaha kuko twakoranaga neza ukajya kubona ukabona iyi biro ya Korani baraje baradufashe basanze abashefu bagenzi banjye bari aho ngaho ni ukuvuga ngo abashefu barisanga muri iyo biro uwo ari wese agomba kuza akaba yampa igitekerezo nanjye nkaba namuha ikindi ndetse n'uburyo twahuriyemo indani nta nama yari iteganyijwe aho ngaho ni ukuvuga ngo n'ayo mategeko avuga ngo twishe nta kintu twe twishemo indani ahubwo wenda tutaragira aho ngaho ndagira ngo mbaze urumva mu minsi ya mbere hitwazwaga ko hari ibikorwa by'iterabwoba uyu munsi abashimutwa cyangwa abahohoterwa hitwazwa iki urabona uko ejo bundi tujyanwa numva ngo bo bitwaje yuko ngo twishe amategeko ya covid-19 kandi ntagaruka nko byari bimeze ngo nta nirari irimo intera yari irimo indani ndetse twe twambaye n'udupfukamunwa ariko ikigaragara aho ngaho mufti yahawe amakuru atari aho yahawe amakuru atari yo aza ahita ko yinjira indani ndetse no guhita ko niyo asanga ko wenda tutanabyujuje yari no kutugira inama cyangwa se akanangira inama kubera ko njye nakoranaga nawe bya hafi cyane aho guhita ko uhita ko uduhamagarira polisi ngo ize idufate tujyane
tukagenda muri ibyo bibazo nge nabonye ko harimo ibindi byihishe inyuma yaho ntago ari byerekeranye na corona ntago ari byerekeranye na corona bacu mugana mu kinyarwanda ngo nta uyoberwa umwibyi ayoberwa amwishye gusa wowe iyo urebye uretse kubigira urwitwazo utekereza ko aya maca kubiri yaba ashingiye kuki niki babagambiriye kugera cyangwa se niki babashaka guhisha numva ngo rero izi nkuko nabikubwiye izi nshingano ntabwo nazihawe yuko bamwe ntabwo babyishimiye bari mu gatsiko ntabwo babyishimiye numva ngo rero ngiye nagiye nkwepana n'imitego imwe yagiye intego imwe nagiraga mbikwepa noneho ngiye nyuma yaho ubwo hari bararibwa wenda icyakunjya kikanta mu mutego kugira ngo wenda banyumvishe dore ko harimo wenda na politiki yo kumvisha umuntu numva ngo rero ngiye cyo mbona gishaka kuba wenda baricayeho kuba ricara bagahura nabonye ko ubu hari markazi cyangwa nk'ikigo nari nagerageje kuba na negosiya iyo mu bihugu by'abarabu navuze ati ni gute dushobora kuba twagira ikigo kikubakwa hano iwacu mu rwanda abantu abana bacu ntibasohoke ngo bagende ahubwo bakigira ahangaha ndetse icyo kigo kikaba ari ikigo cya korane ku kivanze muri ubumenyi bw'idini ubumenyi bw'ikizungu burimo indani ubumenyi bw'idini burimo indani kikaba ari ikigo kinini cyari gutwara n'ibihumbi hafi 700,000 by'amadolari icyo ngewe nagiye kukinegosiya ndetse ndanasinya muzakurikirana iyubakwa ry'icyo gikorwa ndetse n'ejo bundi nyakuba mufite urwanda kumbwira ngo ushobora kuba wategura noneho musabaka iyi ngiyi izaza cyangwa se amarushanwa azaza kuko twari navuze ko agomba tuba twapanze ko azabera muri kigali arena kubera ko convention umwaka ushize yari yuzuye nanjye watanze icyo gitekerezo cyo kujya muri convention ariko hariho kugira ngo haboneke isura y'igihugu ndetse n'abayisilamu nabo biyumve yuko iriya nyubako mukuru cy'igihugu yayubatse ayubakiye abanyarwanda ubwo nge ndabona ko ino musabaka nari nateguye naje kuganira n'umuterankunga umushefe wanjye nuba mu gihugu cya Arabie Saoudite uzwi yari yatwemereye ko yamaze kutubonera 100,000 by'amadolari ndetse yari no kwiyongera kuko bajeti tube twagejeje hafi 200,000 ubwo rero ibyo byose ni amakuru nari nahaye mufti nge ndabona yuko hari ibindi byari byihishe inyuma mvuze yuko wenda umuntu ashobora kuba yanazira n'ibyo ngibyo ntabwo naba mbeshye ikindi kindi wenda ni ukuba batabashaka ko umuntu wenda ashobora kuba yanagaragara aho ngo imbere mvuga ngo nibyo ngibyo mbona ko bishobora kuba byarinjiyemo indani cyangwa se n'ibindi zindi mpamvu z'agatsiko batashakaga yuko wenda izi nshingano umuntu ashobora kuba yaziguma dore ko zimwe zambuwe bamwe muri bo wenda zikazi iwanjye zikajya no mu muryango w'isilamu mu rwanda nge nakoraga nkorera umuryango w'isilamu mu rwanda kandi nibyo bamaze kugeraho ibyo navuganaga nabo bakagira ibyo babohereza byazaga indani kandi nabo nibo byagiraga inyungu wetekereza nk'imyaka igeze kuri 3 ngewe mfite zino nshingano ariko ukaba udashobora kuba nta mushahara ngengeri mu myaka 3 mvuga ngo nge nabagaho nk'aho iyi biro ni baringa iri aho ngaho yo kugira ngo wenda bakorere kugira ngo babashe kuba basanga mu gihe umugambi wo kuburizamo iyubakwa ry'icyo kigo uvuga wagerwaho utekereza ko byaborohera kugeraho cyangwa se biramutse bigenze gutyo ubona byagenda bite mu buryo bw'iyubakwa icyo kigo cyose cyubatswe cyangwa cyahurizwa mu rugo ntabwo gishobora kubakwa kubera ko umwarabu abarabu bakorana n'uwo bazi mvuga ngo ngendamutse ntabirimo indani kuko ninjye wasinye aho ngaho kandi nanjye wabinegosiye ibyo bintu ntabwo bashobora kuba baza ngo babyubake kuko mwarabo akorana n'uwo yiyumvamo kandi niwo azi ntabwo bishobora kuba rero byagerwaho bita ko bidindira niyo by'iterambere ry'igihugu naryo riradindira kubera ko niba bacyubatse n'abana b'abanyarwanda bazigama indani ndetse n'igihugu kizakibagenzura kimenye n'ibyigishirizwamo indani aho kugira ngo umwana asohoke ahanga ajya hanze batazi n'ubumenyi agiye kuzana iyo ngiyo hanze ndabona aho ngaho ahubwo barimo baranahemukira abanyarwanda ubwo ntabwo rero cyashobora kubakwa mu gihe umuntu atabirimo indani hanyuma turayasoza ikiganiro cyacu ntekereza ko hari ubutumwa hari ukwifuza hari mesaje mwumva mwaha umuntu umwe baba abayisilamu mu rwanda baba bagenzi banyu utekereza ko ari kurenganywa cyangwa se n'abayobozi b'idini ya isilamu ndetse n'undi wese watekereza guha ubutumwa n'akaya uvuga ngo ikintu cya mbere ubutumwa bwa mbere naha wenda abo ni abayobozi b'umuryango w'isilamu mu rwanda ikintu cya mbere ni uko nabagira inama yo gutinya imana nanjye ntisize uvuga ngo bamenye ko ino ari amana kandi bamenye ko bafite ari indagizo bafite nonaha yo gukorera abayisilamu kubera ko bazibazwa hano ku isi no ku munsi w'imperuka mvuga ngo rero nitubane mu mahoro abashefe bagarura buri muntu uwo ari wese uri hanze yaba ari umushefe dore ko hari n'abashefe bandi bakuru batakiza mu nama y'abashefe bamwe baranahezwa abandi usanga no gusuzugurana birimo indani ugasanga bamwe ntabwo bashoboye kwitabira
ubumwe bw'abashehe uvuga ngo rero abashehe niba bagarure bose abantu bose mu ngeri zose babagarure kugira ngo tubashe kuba twakubaka uwisilamu bwacu ikindi wenda ndarashimira na leta y'igihugu cyacu igerageza kwinjira mu bibazo byacu ikareba abari kurengana ikaza ikabarenganura ndarabasaba yuko bakwinjira mu bibazo byacu kugira ngo batwicaze bahamagare buri umushefe uwo ari we wese wize kugira ngo abashe kubashyira hariya ndetse bahamagare n'abayobozi mu muryango w'isilamu mu Rwanda n'inzego z'umutekano cyangwa se n'abayobozi b'igihugu batwunge none binjire mu kibazo cyacu bacinjiremo indani ku buryo nta muntu uzongera we yakishyirwaho ngo ni ntagondwa cyangwa yajya kubeshyirwa ngo bite ko bihabwa intebe batabanje kureba ndashimira ubuyobozi bwacu buba buri maso mu gihe cyose havutse ibibazo nk'ibi ngibi kugira ngo nibwo butumwa nabaha ndetse n'abayisilamu nabo bagerageze kuba batuza banadusabire ku Mana twese dusabe Imana yuko ubuyobozi bwacu bwatungana kugira ngo n'idini yabo ibashe kuba yatungana n'abashefe bose ndabagira inama yuko twese twagaruka ku murimo wo gukora dawa kugira ngo twigishe abanyarwanda bacu cyangwa twigishe abayisilamu mu kuba twabaha uburyo igihugu cyacu umurongo kigomba kugenderaho indani ndetse n'abayisilamu twese tubyumve kimwe atari kujya gufatirwa ibyemezo biri hariya ugasanga rimwe na rimwe ibyo byemezo abayisilamu ntabwo babyishimiye mbamona yuko aho ngaho abayisilamu ntabwo baba bahawe ukuri kwabo abayobozi bariho nibakorere abayisilamu ndetse twese duhurize hamwe mu kubaka igihugu cyacu kuko twese ntabwo turi abanzi b'igihugu ahubwo twebwe turiho kugira ngo igihugu tubashe gufatanya tucyubake kubera ko ahariho Imana yaduteguriye nta n'ahandi hantu handi niho twavukiye niho twabyirukiye ni naho hantu ubuzima bwacu inshallah buzasorezwa nimba ariko Allah yabipanze. Urakoze kuganira na BTN TV. Urakoze namwe kuduha ijambo.